Rodrigo aravuga ati umukinyi uri ku rwego rurerite cyangwa se umukinyi wo ku rwego rwo hejuru utari squad player umukinyi ukomeye ari ku rwego rwo gukina imikino 73 muri iyi sezo ati kandi yo imikino 73 umukinyi abazayikina akora n'ingendo nukuvuga ngo abazayikora akora n'ingendo harimo na za international break n'ibiki byose bakavuga ati uku no kwica ubuzima bw'aba sportif hakenewe inyungu z'abayobozi za Uefa za maclub batareba ku buzima bw'abakinnyi Arson Becker commence au Jarabi Fose, you must have the Gravifose. Kevin De Bruyne, Arabi Fose. Kevin De Bruyne, Arabi Fose, International Black. Nano is the Kuga, Tibokrutu. Tibokrutu, Arabi Fose, Danica Rivare, Kuakavi, Nawejo. Not a fair Varane, Arabi Fose. La fair Varane, 2022, 23 good. We're getting money. So, Kurido Driga of Gatti, Ibira Kavije, Bikuye, Gusu with Gomba Karibako, Uzima Gabatin, Abgo, Ariengenzi. Kuko yabivugiye yuko bagiye gukina Champions League gutya bakine championa aya ma equipe nka za Man City azakina igikombe cy'isi cy'ama club nta ubwo no kuvuga ngo nka cyaje kizatangira rya 2024 muri sama yingi yisama tuye mpamvu bamuvinze actually harimo igikombe cy'Afrika bagikuyeho ni yo mpamvu bamuvinze afukon eh no kuvuga ngo yisama ni igikombe cy'ama club cy'ama equipe y'Afrika cyitabira nanga Harimo zarahiri harimo za za abunda baratatu nimba nkibeshye the experience de Tunis ndumva atatu gusa ashobora kuba ari hano niba taratanu nuko vanga ukiza kirimo amakipe 32 kizabera muri leta z'umwe za America so urumva ko byibuze icyo gikombe abakipe azakijyamo za Chelsea zirimo za Real Madrid zirimo za Bayern Dominique zirimo byibuze umukinyi uzagikina uri mu makrebe ahatana ibikombe nta kiruka azabona cyo muri cyo muri isama biza azavamo bita bihura na championa yiwabo imbere mu gihugu nuvuga ngashobora kuzamara imyaka ibiri ataragira ikiruhuko so aba bakinyi bakavuga ati nukwica ubuzima bwite bw'abantu kuri wowe ubibona gute nibyo na my keeper ni hagarara CAF ni Al Hilal ni Wydad ni Esperance ndetse na Mamelodi nani numva garatatu igitekerezo nyiragira si igitekerezo cyo kongera imikino ahubwo nakongera igitekerezo cyane cyane ku maclub harimo ibintu bintekerezo nimba FIFA na CAF nimpuzamashyira hamwe zayo ariyo migabane ngo neza confederation ndi kuvuga bari ku rwego rw'uko bashobora kujya bongera karangiriye y'imikino mu yisanzwe hari ibintu bibi ntabwo bakwidura umwaka ngo bikunde nubwo naryo byashoboka konje gusa no bakwidura karangiriye gato bakongeramo nk'ukwezi kugiye cyagenwe ugendeye kugiye bakina urugero championa winde zitangira mu kwa na prefer ko bahita bavuga ngo imikino sezoni itangira mu kwezi kwa 9 basi girangira mu kwezi kwa 7 kugira ngo byibuze abakinnyi bagire amezi abiri kuruhuka kwezi kwa 8 kwezi kwa 7 no kwa 8 abari bwo abakinnyi bajya mu miryango yabo no kuruhuka wenda sezoni itangira mu kwezi kwa 9 guhera kugira ngo abakinnyi baruhuke iyo ni ubusimwe icyakabiri no guhindura amategeko cyane cyane ashingiye muri za remplacement z'abakinnyi za maclub aho kugira ngo ikipe remplace batanu ni remplace basi barindwe kugira ngo habeho kwa kuruhuka kw'abakinnyi bamwe na bamwe banashaka buryo ki yashobora kongeramo ikintu gishobora kuba cyatuma abatoza bagira obusiyo zirinde zire bafite cyane cyane muri mu gutrona swadi zabo ari kugira ngo abantu kuko aba batrete ibyo bavuga haraho mbyemera hari naho ntabyemera kuko bakorera amafaranga cyo ni cyambere icya kabiri aho ndi kumwe nabo rero nuko izo competition zose zirimo ziriyongeramo muri ya situation bamaze imyaka babamo muri bwa buryo asanzwe bakoreramo bakoramo akazi kabo bo nta tayongera kuri bo nta kintu kimwe kibafavoriza muri mu kuruhuka niyo mpamvu ngewe numva ko bishobotse yuko FIFA ndetse n'abanyamuryango ba ere wa confederation nibige buryo kiga swad sezo ishora gutu ukweduka ukwezi cyangwa se biga uko amakipe ashora gutangira guhishakiramo ibiruhuko b'imbere mu kongera remplacement kuko umutoza bashobora kutabigiye ibintu mu champion n'urugero ariko byibuze ahantu ama competition yamwe nanga babyemeramo ategurwa na FIFA cyangwa se na za CAF na za Uefa bakavuga ati wenda umutoza na ramplace abakinnyi batanu I mean barindwe
kugira ngo agerageze gutuna squad bihagije no kuruhutsa abandi bateri nk'iryo tegeko kumutoza ramutse afite iyo option nibaza ko arabagenda baruhuka naho ikijyanye nuko abakompetisi ziyongera byo aziyongera byakanga byakunda kuko ni business irimo amafaranga menshi igicuruzwa gikomeye cyane kigaruka of course mu mifuka cyangwa se mu bigo ariko nanone ntibirengagiza ko naba batrete nabo bari mu bo amafaranga agaruka kageraho kubwanje nibaza ko ari ikibazo gikwiye kwa cyakwicara kikigwaho cyane cyane muri FIFA ni ikibazo kiraho FIFA kandi gukiramo confederation no but yes kirareba FIFA kuko nabonye nka FIFA Pro murabizi ko twari gita nk'ishyiramwe rihuza abakinnyi bo bari gutekereza uburyo bakwicara kumeza na FIFA bakagira icyo baganiraho kuko nka Rodri imwe muri mu mpamvu yatanze kandi abanavuga ati iranumvikana yavuze ati murebe nk'ibiruhuko cyangwa se nk'ikiruhuko Ringaland yabonye kiri kutweka land ubu ngubu urimo wariwe yego kuruhuka ni byiza Je nabona ko ikibazo cyo kongera cyase kugabanya n'amategeko mashya bashyiraho kuko bigaruka n'ubwo ayo mafaranga bageraho ariko nanone nibo bayakorera kurusha abandi bose bafasha abandi bafata iyo myanzuro kubibakorera ko nibyo arabice muri office ba decide imikino kigomba gukinwa naho izakinirwa ariko nanone abo bakinnyi nibo bibanze bakenewe muri iyo mikino nkabona ari ikibazo kinini kiri kuri Alisson icyo Alisson Becker ubundi yavuze ni horozingi nta muntu numwe witaye kumenya igitekerezo cyacu twebwe abakinnyi uko tubitekereza baragiye kubafana bari baragenda bakicara bakareba ikiri bunezeze abafana n'ikiri bubinjiriza amafaranga ariko twebwe tuzajya tujyamo kubafasha kuyabona ntubwo nabo bageraho nibyo nta muntu numwe ushobora gutekereza kuza kutubaza twebwe natwe opinion erega umuntu yaguhaye opinion iyo umuntu aguhaye igitekerezo ntabwo bayivuze ko gikuraho icyawe ariko bishobora gufasha kuba none wakongera ukagoragoza icyawe ukaba washakamo uburyo buzima buboneye bwo kuba ibyo bintu byakunda nk'ubu turavuga format nshyashya ya Champions League nubwo atari umwanzuro wenda wa Florentino Perez ariko buriya ni harimo opinion ye kugira ngo batangire bayikine gutya ko yaravuze ati ni gute equipe ishora miliyari ndi gashora miliyoni ijana iyi ngiyi ikaze gahita yikuramo kuri match imwe nukuvuga ngo nubwo batahise bagendera kuri icyo gitekerezo cyabo ariko baricaye bashaka ubundi buryo ko banengaga cyane format banenga competition banenga uburyo ki ama equipe atari ku rwego rumwe mu by'ukuri aza akaba yabangama cyane ibyo ngibyo barabihakana ko baranje baricara barongera bashakisha ubundi buryo bushya bushobora kuba bwatanga icyo kintu ho gatoya byibura nukuvuga rero niba ugiye guhereza umukinnyi 72 wibuke bakina amezi 10 cyangwa 11 mu mwaka iyo mikino 72 turimo turabara iminota 90 ariko sometimes haza extra time sometimes hari igihe match bashobora kuyongeraho iminota 10 cyangwa 15 bongeye 5 mu cyo cy'ambere mu cyo cy'akabiri bongeyeho 10 ejo bundi niba mubyibuka bazana amategeko yo kongera iminota bakavuga ngo buri munota wose uhagaze bajye bawongeraho ibyo nabyo byabaye issue kubera ko iminota twari twamaze gusanga ko igiye kugera mu ijana yo gukina ijana n'itanu kandi wavuga match ukavuga ngo ni iminota 90 gusa so rero bakavuga bati byibura nibafata uwo mwanzuro kubera ko bari mu myanya ya nyayo bize sport abo bayobozi bafata imyanzuro nibo bazi uburyo bwo gushaka amafaranga cyane wenda kurusha nabo bakinnyi benshi bo baba bakina icyo babarusha abenshi ni ugukina ariko babazi bafite amahuriro yabo kuva kuri shampiyona z'imbere mu bihugu zifite amasosiyasiyo y'abakinnyi nk'uko bicara bagatora shampiyona yabo abagize shampiyona abeza muri iyo shampiyona y'uwo mwaka nyamara nawe wari watoye abawe kubera iki nujya kubafatira umwanzuro bari buze gukina hagiye kwiyongera nk'ubu tubaba muri ino format ya shampiyoni zirigeye irongera imikino 128 mishya fixtures ziyongera mu gihe mishya sindayemera ariko imikino 128 bakinnyi bazakina imikino mishya ukuvuga ngo wowe urabyita kongera ama equipe ane gusa ariko inzira yayo ama equipe yandi yose kugira ngo agere muri kimwe cya kabiri baraza kuba bakinnyi match zingana gute byavuye kuri match 6 byagiye kuri match 8 aho rero ganiriza abakinnyi nabo wumva igitekerezo cyabo ubone gusohora umwanzuro byibura bave ngo twabahaye igitekerezo
wena ntabwo twumvikanye neza ariko ukaza gushyiramo utuntu tumwe na tumwe twerekana ko byibura hari icyo gitekerezo cyabo cyumviswe. Naho Manuel Akanje niwe wavuze ati ngiye ubu ngubu ndabizi ku myaka 30 nzaba narita yarinze 31 niba tarana ni nacyo naringiye kubaza kare Manuel Akanje ati none niba na deba bano reka turebe bano bakinyi baje ari batoya bose ikintu bagiye basoza kariyeri zabo uhere kuri Wayne Rooney uhere kuri ba Eden Hazard wenda bona bakera na ndavuga basoro abatangiye kariyeri ku myaka 16 bakina kuri top level nta numwe wigeze akora imyaka 34 ashayinini oya ntawe tatatu babaga bari ari kubatangiye gukina kuri 27 akina neza muri club nka Virgil van Dijk arakubwira ko agifite indi mikino indi myaka 4 myiza yo kuba yakina kuri top level kwa ko nubundi yahageze asa nk'uwigiye imbere Luka Modric same story nyine bagiye muri club ibasaba byinshi kurusha Southampton bagiye muri club ibasaba byinshi kurusha Tottenham bageje imyaka 27 bakagira niki nandi mahirwe deus nkwakireho ngaho bakagira amahirwe kugira nibihugu cyangwa se igihugu itabasaba byinshi cyane nanone ni ukuvuga ngo Croatia Croatia nigera muri semi-finals kizaba ari igitangaza ubundi iraviramo bakijya muri kimwe cy'umunane barabitaye bitanwe kuri ibindi byumweru 2022 extra imyaka 20 muri rero nufata nka Rodri rero uwo utwaye Man City utwaye Espagne City zakina amarushanwa ari 7 muri sezo ukaburi ukubiteho ero ari buze kuba yoboye abakinnyi bakaza kuma we akaza kugira ibyumweru 2 cyangwa iminsi 12 gusa hagati ya ero na nuko champion itangira natagira umutoza mwiza nka Guardiola bimushakira ibisubizo araza mukeneye yirukanka match ya kabiri amushyiremo ahita avunika ari nacyo nashaka kubaza Clarisse namwe muraza kugisubiza turongera tubone aba bakinyi batoya bahozaho bitewe n'imikino bari buze gukina bitewe nuko kwegerana kw'iyo mikino kuba ekipi iri bumukenere kumukoresha mbere wasangaga hari management ikorerwa aba bakinyi ugasanga umukinyi mutoya ashaka hagati sezo y'imikino 50 ashaka gukina imikino 24 yakabije ariko uyu munsi turabona umukinyi nka Kobe Maino kuva viriye mu mvune ubari ari kwinjira mu mikino 36 mu mwaka umwe urumva nuko vanga byibuze azajya kugeza muri 2025 seza irangiriye ari mu mikino 65 ku myaka ingahe 18 so umuntu akaba yakibaza ngo se uyu mukinyi mutoya yagira kariyeri inganite bitewe n'iyi mikino akinishwe icyo ni cyambere cyakabiri ese iyo mpano ye yabaho ishininga bitewe nuko kumwifashisha nyuma y'iminsi 3 kuri 3 niba bakinye muri weekend akazakira kuwa kabiri cyangwa kuwa gatatu akazagaruka indi weekend nuko vanga gato y'iminsi 6 arimo match 7 uwo mukinyi birashoboka ko twabona uburambe bwe mu kibuga burenze imyaka 10 cyangwa 15 oya bizagora ntibizatanukanye na mbere kuko Deus yaratanze urugero rwiza rw'umu kinavuga ko abantu benshi bahita nyine ba recalling bahita bibuka byihuse n'umusore Wayne Rooney muri Manchester United uhereye hasi mu batoya ba Manchester kuzamuka icyo gihe byo Manchester yamusabaga n'iki byose biri mu byatumye navuga ngo arangira ku myaka navuga ngo mitoya yazamukiye muri Everton aza muri Everton ava muri Everton amaze yanje mu Manchester United afite imyaka 18 still arakiri muto ariko yaje muri first team and the ages are national team still zose razikinaga uri umuntu warangijwe cyane cyane n'ubwinshi bw'imikino ariko ngiye mbyita uburangare bw'umutoza na management ye ni Jack Rusheya Senfengera muhu yamurunzeho imikino myinshi ku myaka 33 yarayigije rese 29 no kuvuga ngo yaramukeneye nyine nakundi yaramukeneye mu kibuga niyo point nari gukurikizaho yuko abatoza bagiye gu Guna na challenge. No, hari amarushanwa mwe namwe bagiye guca amazi. Nkanduza nkavuga ati njewe. Klopp yari yabitangiye. Klopp yari yabitangiye za FA Cup azikiraga mu rubyiruko. I mean League Cup nirishanwa yaraciye amazi. Na ikinyo mu bintu bya mbere byatumye ngo buri yatayica amazi cyane League Cup mutoza Pep. Akigiye muri Premier League kiri mu Bwongereza. Umutoza wababanye urumva yagomba kuntu yagomba kumusobanurira ibya by'umwongereza n'iki Brian Kidd. Yarambwiye ngo FA ngo irige kapundi shonga rikomeye ati nari ari tinye tari ku ngubu oya FA Liverpool ku match
nyine akiza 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 ararikaniye yavuze ngo Brian Kidd yamubwiye ko ngo ari rushanwa ngo abongereza bubaha cyane ngo ugomba kujya gute atangira arikanira ngo ry'abakinnyi bagaragazamo abakinnyi atangira kuzabona kare ibintu bya ndove yaratwaye nyerige yararitwaye abana aza kubona kare kumuvunira abakinnyi ahubwo asigaye arikoresha amana ni bakiri batoya ariko na bafagasoni yarazipingaga zira nta bakinnyi ba ikindi noneho navuga ko ino mikino igiye gufosingamo nasira abatoza gukora ba batoza badakunda gukora rotation baronka amazi mwanya baraza hari ukuntu budakunda ikintu ariko cyagufosinga kugira ngo gikore bikarangira gikoso so abatoza badakunda gukora rotation twadufasha urugero nka Rodri wawe wabaye open akabivuga asinumva ukuntu imikino iva kuri mirongo ine hagati ya mirongo ine na mirongo itanu ikagera hagati ya mirongo itandatu na mirongo irindwi na so kubona rero umukinnyi mukanya gato nayifashe nk'urugero rwa Jude ibyo ari gusabwa ushatse wanafata trio yose ya Manchester ya Real Madrid yose imbere arabizi ko uyu musore Vini ubu ngubu Brazil muri kumugongo critique zirahari niwe ubu nubwa ngo ubu ngubu ikosa Brazil iri bukore araza kuba mu bimbere bagomba ku blamingwa n'abafana n'abandi n'abandi kuko so far navuga ko amahirwe menshi twese tubona yuko araza kuhita bona no igihembo kisa kuba kimo pushing cyangwa se kiza kuba nk'umusozi kuri we gutwara Ballon d'Or biramutse bikunze ubwabyo nabyo birakwereka yuko yaba ariyo Madrid yaba ariyo Brazil araza kubasabwa byinshi none wareba ku kigero bafite warumba juti ino mikino bazashimaho kandi bagire kariyeri ndende ntago ndi kubibona ariko hari ikindi gisubizo cyangwa se ikindi cyajya ku meza y'ibiganiro barimo babiganiraho ibi bintu kuko imikino ni myiza kubihari ni myiza kuko nta mukino n'umwe bakinira ubuntu ayo marushanwa haba hari ibi arabara abasponsori bavuze bati muza mu manura ayo ma equipe yanyu hano batanze ayo mafaranga kandi nibo ba mbere bayaryaho ariko muri management z'umuntu w'umubiri kubera ko ntabwo uri buze kubwira Real Madrid ngo ikuremo Kylian Mbappe ari wiyitwaye n'ubufaransa bumukeneye kandi muri iyo mikino yose Real Madrid igiyemo iyo mikino yose iri kurusho niba abanyarabia Saudite bavuze bati mutuzane super coupe hano turafata ama equipe ane meza muri ligue ya Espagne iyo ni projet ihagaze miliyardi z'amafaranga menshi ku buryo n'utwara icyo gikombe hari uburyo improvement mu mishahara nani mu bihembo yigiraho imbere nibaza kuvuga ngo tujye mu gikombe cy'isi cy'amaclub bagiye kugira ama equipe 32 kuva umwaka utaha icyo gihe ntabwo kiri buze kuba kimeze nka cya kindi Real Madrid yajyagayo igahera muri kimwe cya kabiri igakina imikino ibiri gusa kubera ko ari ekipe ivuye muri Uefa aho tuvuga ko aya ni ma ekipe yose yaje byabaga ari ama ekipe asanzwe uze ngo baraza gutangira bakina ngiye nkabona rero n'ubundi kariyeri zo kugeza mu myaka 38 nidushatu zihorere nubundi ntabwo ari benshi bagezeyo muri za 38 akenshi nibyo navuga gusanga nubundi nabo baje bafite 20 n'umwe ariko byibura 22 wenda bo bavuga ko bari bamaze kuba bagabo ikibazo kihari gikomeye cyane nuko umwana uyu munsi wa none witwa Ramini Yamari ku myaka 16 ari buze kuza kuba ari Barcelona iri ku bitugu bye Espagne iri ku bitugu bye aza nyuma y'imyaka 10 azaba afite 26 ubundi football muri cya gitabo cyitwa The Age of Football ba Guardiola bagiye bashyiraho ama idea na ba Jurgen Klopp iyo myaka bavuga ko ariyo myaka ubundi umukinnyi abagezemo yo gukina aba yaratojwe aba yaravuye mu bakinnyi batoya hejuru y'imyaka 22 avuye mu bakinnyi batoya nubwo waba umufite none hageze ahantu ho gutangira ahantu bavuga ngo be yourself noneho ibyo tuguha nibyo bikeya kurushaho ibyo none ugiye gutangira kwihereza niba umukinnyi agiye ku myaka ubwo nidushatu yigire 12 ibe 28 muri ya kariyeri ya mbere yari kugeza ku byo twabaga 32 none ikibazo mu gisubizo cyaboneka muri aba bakinnyi batoya barimo baraza kwikorezwa ibintu batabasha umukinnyi w'imyaka 17 ukamukinisha match 70 kuki wanyine hatari buze kuza kuba itegeko
no mu makontra yabo bikaba byashyirwamo mu makrebu yabo bakabyumvikana hakaza kubaho uburyo bari buze kuba managinga mu mikino nkuko mu mategeko ya UEFA bavuga bati umukinnyi utarengeje imyaka 21 abarwa nk'uwa academy ntabwo uba wagatangiye kumushyira ku mariste ejo nibwo twabivuga kuri bano ba Kobimeno ba Bariandro Garinacho ku mariste ya Europa League ntibashyizweho kubera ko bitwa abakinnyi ba academy batarasohoka muri iyo myaka kubera iki bitashyirwamo imbaraga no muri imikino muri management y'imikino kubati uyu mukini ungana gutya utarageze imyaka 21 ntiyemere kurenza imikino runaka muri sezo bikaba ari ibintu bihari bizwi noneho mutoza agatangira akamu managinga kugite cyakavati kubera ko nzamukenera kuri Real reka kuri Stuttgart gati musige bijyanye nuko amuvaluinga agacira muhereza so mbona niyo mpamvuga ko ngiyewe ijwi ry'umukinnyi ryakagombye kumvuga mbere yandi kubera ko niwe mwacteur principal uri buze kuza kujya mu kibuga niwe turi burebe kuri televiziyo niwe turi buze kogeza hano mu ma radio abandi bari mu ma office ya za UEFA za FIFA nibyo ni abantu bayoboye ariko bakwiye kumva no guhagacira cyabakinye nyari kindi kibazo nge mbonamo sinzi ko buriya Deus ndetse n'abavandimwe abakinyi twagarutse ngaha bifata bazi yuko end of the day inyungu iri bubagarukeho bari bufate bagasa nkaho banenga icyo gitekerezo niba tuvuze uwo Rodri niba tuvuze Kevin De Bruyne niba tuvuze inde nande nje ndikubona turi kuvuga Ford yabikomojo na abakinyi bari mu kazi amafaranga ari kwiyongera ariko faranga riraboneka I doubt ko amafaranga uko yinjira ariko agera ku batrete paraporo yabanyira ibintu bitekerezo gikome cy'ama club 33 na mike. Je bari imikino kimwe nemera kuko uru kurundi ruhande kamemo nago umu employer yinjiza nk'umuhona. I know ariko at least pourcentage mugeraho fwa. Je bari imikino kimwe mbona. Kuko still turimo turavuga ibi ariko bona ababoss nabo baramutse bakubwiye amasheke basinya y'imishahara igenda kuri abakinyi nabo ni menshi bagomba gucreatinga uburyo ki bagomba kubona amafaranga. Reka nkurugire. None hanga kugira ngo sport bar ibashe guheringa forward heringa nasiri heringa dizo heringa deus samir clarisse benjamin abandi byanga byakunda umu owner we company agomba gukoreshwa ushoboye ko tubyara amafaranga niko business none ayubatse kuko naramuka tuzanye akavuga nta kibazo mwicara ramwe ngo mukore mwogeze impira muvuga amakuru nta kibazo yabiroroshye it's okay azakura amafaranga hari mikiru kimwe hari ikintu hari uko banza kureba eske societe ya none aha abakiriya ba mbere n'abantu nibo bakiriya kugira ngo bano bantu bashe gukora amafaranga ko bayafite ndaza kuba hiki niyo mpamvu abayobozi b'ibigo bicara akavuga ati no nago fadi ukomeza kogeza umupira gusa kuko ibyo ngiryo nyine ndabizi ko bicuruza byo bisanzwe bihori ariko hari ikintu ufite najya kugukuramo sibyo se nkata ngongera uko sport bay igomba gucamo segima yitwa urugendo rwo none se si kiri kintu cyorengere mu kazi yego ariko kugira ngo tugerageze gukurura wa mukiriya tubone impamvu yo kuduha amafaranga wa murisina tugira impamvu yo kutwumva abanyaburayi abanyamupira nabo azagerageza kongeramo competition kugira ngo hagire uza kwiyamamazamo n'umurebyi nawe agira impamvu zo kumeza kureba ibyo bintu ariko nanone fo hari ariko harimo ikindi kintu nshagaruka noneho kuri twe abakozi kwana ni wese fo arimo ibintu bibiri ni dutangana na 50 niyo mpamvu iyo umuyobozi akongera inshingano areba n'uburyo uzazikoramo arimo ibintu bibiri ndiga buryo ki kumushahara w'indi bwongereho ikintu icyo ni cyambere ni ngombwa kigomba kongera kugira uko namwongera inshingano ariko kandi niga buryo cyagomba kuruhukamo kugira ngo abashe kuma uzanshinga abashe kumuha musaruro inicyo niyo mpamvu njye nasabaga ngo UEFA na FIFA nibige buryo kikuri bando touche hiyongeraho abandi bakinnyi meme no kumariste twarebonye zundi kuri rero hagiye 25 niba urugero 20 bangahe none bemerere abatoza kongera substitutes ego ziyongere kubera iki iriya Man City
ikabanzamo 11 iri buze gushyiramo abandi bari none nunda byemererwe nari kimaze se uribuka uburyo ya quality erega nabo ari ikintu kimwe none ahangaha byo bikora ko zitareshya no ariko Fuad buretse gato Steve leta bihemera kuri club nini oya je nago hengamera kuri club nini erega nundi niyo baba babiri Steve club nini ko ari club nini niyo baba 11 hari yabita bafite ibukizo za West Ham na Zambia ibyo ngibyo rero niyo mpamvu nazo ntabago bakinyibaza ari kuvuga erega regana siri uzi kintu ahubwo nimubwire ibya West Ham kuko nibagerayo ni impamvu none sanga muri mu makoti yose mutuzane hari umukino West Ham urimo nago uri ku rwego ni club giant ibyo ni ibintu bisanzwe birebwa n'aba club giant ariko nanone maze Rodri yaguhaye urugero rwa Harandi kandi barajyanye hose urutsero nakunze statement yose erega bino bintu na Clarisse nago urize kuza kuri umukinyo w'uruvuza complaining ibi nibimureba muri ama competition akina make urukumva nago uri umukinyo wa Crystal Palace complaining n'ama competition akina make no bundi still ha complaining abangaba ahura n'ama competition zimani ni kwera ko no bari mu bigo binini naga ikigo kinini gikoste nk'igiko gito ibyo ni kwisimeze na siri ahuvuye kuri mu kanyura hasi ntiwakwisubizayo nakoze kudupfunyikira wakwisubizayo ari muduku yaho bita aho umwami yakuye na siri wakwisubizayo byagenze bita niyo mpamvu hari abantu n'inzoka yange binsabye wewe wira ngo tuzane hari ahantu n'urugero ngo haye na siri hari ahantu uvuye kuri mbira abantu mbira no muntu umwe abonyuziye si mu gihugu se abazungu da si mu gihugu se niyo mpamvu ku isi yose nago twigiye turinganira nago twigeze turinganira nemera neza yuko niyo mpamvu Clarisse mbahaye urugero kuri sport bar kuko ni urugero rwiza nafatira none aha muri sport bar Castar na Jalik sibyo bari yaranje babongere batwongere inshingano bari bakavuga SK nagira amasaha runaka byibuza baba baruhuka Eske byashoboka ko byibuza mu minsi 7 yabonamo amasaha 28 I mean umunsi umwe ugize amasaha 28 yongera ko yandi masaha asanzwe yaruhukamo kugira ngo aze kuza kudeliveringa neza bikabona ni yego aho rero niho ngiye mba nsaba Uefa kwiga kuri uburyo ki bashakira ikiruhuko abantu bakinnyi ariko kwinubira competition kandi zigaruka zikakora ibyo bibahema nabyo harimo kandi kantu kuba atleti ishingano Uefa nazi ngicyo mbona Uefa ni yige buryo ki ishakira ikwidura nje nabonaga yakongera ukwezi kuri mugiye gukikiruhuko kuri kuri champion kaza gukiga nabwo hiti zicucitse inyuma nico kiba bagomba gusoreza ahandi nobone ikindi ndi gusaba ayisoya nago bizigira bigabanyuka no iki solusi nimwe nukongera aba subs muri bika bajya ko batana ariko abantu basakuzaga bose nirimo kufasha amakipe yose nirimo bifasha amakipe yose Baye barindwe fo. Aya masa bajya kuba batanu. Ntabwo mwibuka induru zabaye mu Bwongereza. Ubuso ntangaza West Ham yakongera gasubira imbere kavuga ngo wasabu batanu. Birimo kuyifasha irimo kuvunikisha ikabona amahirwe gukinisha abandi. Ikindi aba bakenye aba jene bazamukira mu clubs. Hari ibikintu Uefa yakoraga cyiza. Kugufata nk'umukinnyi muto. Nubu. Kuri liste ntuzeho ikilibi ikaba ifite uburenganzira bwo kuba yawukoresha cyangwa sinukoresha ibijyanye na competition. Ntikwandikishe. Kumwe ngo uburugero kuri minus ngo kumwandikisha kuri liste ya Uefa kuko n'umwana wa Klebe sanisa yaza gakina nuko abarwa kuko aracyari under 21 iryo tegeko rikaba hose no bakajya bandikisha aba bakenya urugero nibe Klebe kuri ko bakinya 2023 kuzamura akaba arabonga bo wandikisha ariko ukaba ufite reserves yabandi bakinyi beza nk'abagari naco bandi bose batari baza kugufasha ukarageza ku managing ibi nabyo kandi bishingiye ku isomo utoza bose bagomba kwiga management y'umukinnyi management sino tuzabona that game cyane tuzabona umukino w'umukino cyane Pep Guardiola nanga yiteguye gukina juru nenye zambera yaruhukije abakinnyi bane batitire ngibyo nguko rero uko bihagaze kubijyanye na n'imikino yiyongera reka dutumikira badutumye tugaruke twinjira muri UEFA Champions